ufata hoteli nyirishanu akamara ikintu nta muntu yirimo ya ariko nyamara namakuru ya Chris Brown nubwo ejo tubundi twavuzeho mu gaseka ngo avuzwe imyaka 10 aya makuru akomeje kungwa mu matwi ko ari yo yego ko biri yose good ko biri ku ntagaru kuri nyirizina ariko nibiri guhwihwiswa ko biri muri gahunda ya visit Rwanda ishobora kumuzana mu Rwanda Aida ashobora kuza gakora igitaramo cyasa akaba yaza aje mu Rwanda gusura bisanzwe ahubwo ibwo rero nubwo ejo nditwarabivuze murabikerensa muranseka ngo izo nkuru ngo zivuze imyaka myinshi umwaka ushize byaravuze ariko hari undi muntu wa bashije nk'umushuriraho hari umuntu twaganiriye yarambwiye arambwira ati ngo yaganiriye n'umwe mu bantu bari kuvuga nawe ko ngo biremezwa neza ndavuga niyo ntabwo nabikonfirma mu nzi kwibwira abantu ko ari buze uzabona Chris Brown yaza mu Rwanda abantu nitike niba kuri 200,000 ntibayigura sashira ku isaha ari yano ari yano ni ngo wabugani nyamushoma yamenye banki ntabwo byayaho Chris Brown buya yarenze nka miliyoni y'idolari ayo ngiyo ntago ari cyo zahubwo abategeka gufata hoteli nyinshi amahoro ya contribute ubwo ndi kuvuga abafatanya bikorwa bose aho se nabantu bakegera bakabyumva fateka dukore imibare aho se nabantu bakegera bakabyumva umuhaye ibihumbi 170 miliyari y'amanyarwanda tuhari kumugenzeho miliyari miliyari ufashe itike ya make uyigize hariya hejuru katubare ko kirya gipande cyo hejuru kijyamo abantu ibihumbi 25 sibyo irano zo hejuru ariko rehejuru nzajya mu 30 kuko ntago hariho bya bice by'abanyamakuru n'iby'ibiki byo ni byo ni kirazengurutse reka tubare kari 30 ari hejuru hariho itike y'ibihumbi 200 200 eh hejuru guza miliyoni 6 mbari ni miliyoni 6 niba hano ni abantu ibihumbi 30 ari hejuru ibihumbi 30 oya 30 ukubye uretse gato nibaza abantu 30 ahubwo miliyari 6 ahubwo nibaza abantu 30 nibaza abantu 30 gusa ni miliyari 6 ari miliyari 6 rero none se urumva ibintu bitaba byarangiye oya ahubwo bari abaji sinzi enda amafaranga bata ariko umuntu wese wamushoramo ntiyahomba ntiyahomba kabisa yenda ari hejuru itike reka tuyigirishe oya buretse buretse reka tuyigirishe si 200 dushize ku bantu 30 hagiye 245 baba ndeka sigaye tubagira andi make ariko se reka kuri internet ntiba biriho amafaranga kanze ndeba yo ashobora guhinduka bitewe n'ahantu gi uri kubyumva ashobora guhinduka nyine turagera tuyongeraho tubonye bishobora guhinduka bitewe n'ahantu gi Chris urumva minimum cost na maximum cost ya Morris Christopher Brown rekubyumva hanyuma ni hagati ya miliyari na miliyari ebyiri z'amanyarwanda okay ubwo twafata miliyari ngo bashyize indi kondisiyo kuko harimo na deal ntabwo yapfukuza gutyo gusa batamweretse inyungu ni kireka dufata izo miliyari iyo miliyari ntigeze gutaramira muri Kenya ntigeze gutaramira muri Kenya muri Kenya I think ariko ntibari gukwase kuko nasabye yagiye gukavaringa iyo nkuru icyo gihe yaragikorera ikinyamakuru y'igihe iriya hoteli iri yitwa iriya ndirimbo ya South Soul na Rikiba bitwa ni conditional bay iri ku nyanja y'abandi niho yararaga niho yabaga bari baragize vaka nta muntu n'umuyirimo ibyo ni ibintu toto ibyo bya hoteli ibyo ni ibintu toto bayagaruza n'abandi bayamuhaye bayamuhaye ariko nka visit Rwanda yaba ruca abana kuvuga ngo umuzanye mu Rwanda bwazaho n'izindi kondisiyo nyine akavuga ati icyo gihugu ni iki mutekano ibyo birumurinzwe n'abanyamerika ni byinshi tuzareba abantu bakiriye Kendrick Lamar na Chris Brown bamunanira ibyo byihorera abantu bakiriye Kendrick Lamar Chris Brown ntabwo byamunanira ntabwo bamunanirwa kabisa ntabyago
Nango byago none ngo nka Kendrick ndi hejuru cyane ya Chris. Visit Rwanda rero nigerageze muza. So rero gusanga Kendrick we yaje kubera gahunda ze z'ibitaramo bye bya za mu Africa. Ya mu Africa ari project ya imwe mu afite mu share ziwe. Turumva ko baramuhotsinze bigakunda ni ibyo cyane. Ngo ni hagati y'ibihumbi 300 by'idolari na miliyoni y'idolari barabeshyaga baba. Ubusikizi muzi kwageze kuri miliyari imwe y'amanyarwanda ni bya cyera. Inye? Ni bya cyera nako bya updatings. Hanyuma kuri 2023. Uzi ko Diamond ushyira bakira igitano ibyo ni ibyo ni byejo. Ni nkuru yo kwitake 2022 bizu kwa 2023. Boss ni ni inkuru ya yaho. Ya ariko nago ya besh. Yes, ni haga. Kripto natarambiye muri Kenya 2016. Yes, pasho ni yagati mu 2003 ni na hitwa Nyali Golf Club ni ho yataramiye. And ni za Mombasa muri Africa FA 2012. None ko yabaringe 2003. Ngo nyine biterwa n'ahantu. Biterwa n'ahantu. Biterwa na booking. Ngo hari show yagiyemo yarimo ya Tres Songs yari muri tour ya Tres Songs who ya performing $150 by'idolari hari iwabo muri Las Vegas hanze ya America bari babyinshi bari amakonekisiyo menshi ariko nabo nyine ndiba biterwa n'umuntu adirinze biterwa n'uko mwadirinze n'igihe muganira nyine akaba yanagabanuka bitewe n'inyungu afite muri icyo gikorwa byose ni nyine bishoboka cyane ashobora no kujya munsi yayo ngayo binyo nishoboka cyane no muri meet and greet yiwe irahurabona barabafana ni $100 harabaje bamwambika impeta harabambitse impeta ngo zibari inzozi Chris Brown aya kuri nabafana be bakubwa ari cyangwa bagore barase cyane kuno abafoto bafata rero ni yasaba muhaye impeta ngo nayi mwambize ukuri ndakubwiza ukuri ha Shinyarugenge no iyo aramutsaje urumva tubazi $200 sibyo cyangwa se dufate niyo 50 katureye 50 katufate tike ya make tuyigire ibindi 50 da kuri Chris 50 ni make ya $100 sibyo wende reka tuyigire 50 kuko abarimo na city ya VIP ya nyinyi ya make reka tuyigire 50 ari muri stade amahoro ari muri stade amahoro yaba ari miliyari imwe n'igice ari muri stade amahoro ari se nkana abantu bagwirirana ntago ari muri stade amahoro nyirimo tubaza make sibyo mani business was the man kuba kire bafite za miliyari zabo kandi tubaza abantu 30 tubaza abantu 30 ama invitation ibindi 15 bisigaye ama invitation hasi nyine twahihoreye ke tubaze hejuru no hazi mu kibuga nitwahabaze no ahantu hasi mu kibuga kandi koko ahubwo umuntu washora mu mafaranga uzi ko yahita wakemera guhari iyo miliyari cyangwa se nk'ebyiri sibyo ariko nk'ebyiri bazi ariko Elon Musk ubwo ntazaza mu kwita izina si mu kwa cumi hagati yo mu kwa cumi Musk ni mu kwa cyenda Elon Musk ni mu kwa cyenda uzaza nyuma ni Mayweather ni mu kwa cumi Reba neza. Mayweather mu kwa cyenda. Uri Musk ni mu kwa cumi. Mu kwa cumi. Uri Musk ni mu kwa cumi. Ashobora gufata nkaho ugakora konseri ko mu kwita izina bakazana nka Chris Brown. Akaza muri Gardena se. Akaza muri Gardena. Ariko bakanamuha umwana w'ingagi akamwita. Yego yego. Ashobora hari ya mukene ibintu byahabera byakita akita izina. Ariko azajya ajya kujya muri Kigali. Yajya mu Rwanda ngo bateza akava bashaka. Kavuye he. Oya ntabwo yakunda. Yajya mu Rwanda bihaba gaze. Ntabwo uzagira kuri urwo rwego. Ariko muri East Africa kumva ngo sibi yaje i Kigali ari i Kigali ntabwo ryarema. Kano karere banyakenya n'abanyayuganda ni wakiza. Ntabwo ryarema. Boys tumera yuzuyemo abatutsi bo muri Uganda benshi. Babukinga. Kandi ubwo ngubwo twiba ari ibyo yumvise nkari ku banyarwanda ntabwo bashyiraho itike ya senkari nyine ntabwo byashoboka yari maze tuvuze ashobora no kugarukira kuri 500 ndetse kandi basa nk'uriya mukomediye abashyize kuri yari 500 ahita ashyira kandi zizashyizwe n'abanyakenya n'abanyarwanda bimenya nyuma zarashyizwe n'abanyarwanda bimenya nyuma noneho iriya nka boyizi tumeni harimo abagande benshi mubare mu banyarwanda wa mbuga abanyanigeriya benshi iyi irashoboka irashoboka cyane ashatse yagakora rwose abavuga ngo ntabwo bishoboka iyi irashoboka cyane ubundi tugaragaze rero zane ku mafaranga y'umurage yagurisha yasambu gurisha isambu gurisha kagaragaza mu mbuto ihore ntimuyagurisha amatike ntabwo twakwihorera ntabwo twakwihorera gurisha kagasambu ubundi igaragaze nanze kunyitaho igaragaze agahita hategurwa ibindi bitaramo byinshi hari igihe bijya i Kigali
munakaza na shonda kaza nizindi ugasanga birahombye akabyoroshye ariko so ubwo kwafite amatsiko yo kumenya byinshi kuri iyo nkuru byinshi cyangwa tubicukumbura tureba aho bigeze niba ukeneye kumenya ibyayo uzagenda ubimenya byose byibikuranga ha kuri ISIBO FM muri ISIBO Radar niho uzajya ubikura urumva ko niba uri mu business man dukurikiye muri aka kanya cyangwa se business woman reboss ready urumva ko iyo business ishobora kuba muzana ikigali utangire mu dealing